Ya, cya gisheke bamenze rwose. Cya gisheke nabuze iry'itanu cyo babwiye, ariko ntacyo kampe kuba njyaho nubwo bamenze bwose. Shaka agasheke kararyoshye fresh. Ariko urabizi iyo naguze igisheke cya safasafu nyuma kirota ko naguze igisheke, ugiye kubona ukabona kiraje kiransabye. Shaka ariko ntabwo namuha. Ese ko wowe kari guseka ntarakuvugira? Ya papa safa wagira ngo kirahumurirwa, wajya kubona ukabona kiraje kinsabye kuri aka gasheke. Iyo naguze igisheke nimba humurirwa ntiyamenya. Kwa Rusine, mwaramutse kwa Rusine. Mwiriwe, mwiriwe. Meze bitera? Amakuru yanyura? Amakuru ni meza. Ndababona. Gusa nyine nanjye ndi mu nzu y'agasheke. Muryoherwe. Fata agatebe wicare. Murakoze. Ndababona. Yamenyo uriya aho usigaye urwaye amenyo? Amenyo yaranyishe. Nuko nyine ntabwo nk'ako gasheke nuko wumva ko urwaye amenyo. Gusa nyine amenyo buriya arakabura idini n'aho abarizwa. Nyine hari ukuntu ndya nyine hano bikanzonga. Ese amakuru ya wa mutipera? Sha, amakuru ni meza. Ibihe biragenda neza kabisa. Ufite udufime oji? Yes. Nta kantu se wanze Imana atari ako ngako? Sha, gusa nanjye nta gasheke nari mfite. Gusa ikindi cyo ntacyo wabona. Warebye mu nzu ukagira impano ya Rusine ko turi inshuti. Ubwo urwaye amenyo uri bwihangane. Oya, nzana agatoya, nzana agatoya. Reka turebe kandi wowe. Ndwaye amenyo, ntabwo igisheke nakibasha, ndwaye amenyo. Ndebera mu nzu nzimanire ye ukagira imana we. Ndebera, ndebera. Nzanira unzimanire. Kirasanga nkimaze koko ahubwo. Mbega papa safi ngo urabyuka neza. Aho ni yaba ari kundeba aho. Aracyari. Erega amenyo yaranyishe. Namurebaga nkamira amazi pe. Tururanyishe. Mu buryo bw'uburyohe mbankuraga rwaje kare wahaye inka papa ukaba woroherwa uri hariga, mbega uburyohe! Ariko kiriya kirayi kiranyica, ndabizi, nicyo cyanyereka. Ajya igisheke cyanjye wandegera we. Mwakora amenyo yarananiye. Iki gisheke ni gutya nagisize se? Byashoboka nose ko amenyo yananiye muvandimwe. Ese waba urwaye amenyo igisheke kikaba gusa? Kose papa Rusine koko wajya ukiza. Nese ese warwaye erega nacyo yewe nakiga nyine biranga reka cyaranze yewe we. Byaranze. Yewe. Byaranze koko. Hari inkuru nibutse rero papa Rusine. Mperutse kujya i Kigali nyine muri ka gace k'iGasyata. Yewe papa Rusine we. Oh! Ntabwo Nyine wareba utagize Gasyata. amenyo arakujya. Ariko Papa Sava amenyo arakurya rwose. Ay, ay, ay. Erega byaranze. Ay, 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 ay. Gusa nyine ese niyo nkuru nari nyikubwiye. Ariko nawe igisheke cyari kimaze. Buretse nyine ndacyaguha iyo nkuru. Nyegera harya nka se gutya njya nyine ku Kimironko harya twabanuza ko uyu mugabo. Aya, rekera, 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 nabyumvishe urw'amenyo gusa nyine ndabona urw'amenyo kabisa. Nese ariko si igisheke cyari kimeze? Ariko inkuru ntabwo yari yakarangiye. Oya, rekera, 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 rekera. Ntacyo nzimanira ibyo mbashije. Nari muzaniye agatobe, ariko nyine gusa ntako utagize, wagerageje. Shaka n'umutobe kanzi, ubwo nawe ubutaha. Ariko nawe njya kuguha inkuru, buretse nguha inkuru. Oya, nyine urareba hariya ku nta Kimironko nkuru. Pe, urareba hariya ku Kimironko kwa bamutangana tu. Ah, urw'amenyo. Urabivuga kandi niyo nkuru nayo ngiye Urabaye inkuru kuki urw'amenyo? Kwariya kwa bamutangana nyine tu. Oya, Mpageze. rekera, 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 oya. Njya kugura ibirayi. Rekera, rekera. Yamaze nose wari uzi ko nta burayi ntabwire nywa ngo uramimye nywa.